Nakwemeza aperi no njya kumenye nzamwirenza ye abajura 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 abatusukuro k'igikona bitugashaka muri sitade. Mujye mwemera fote muba mufite sorajya arabibira abapolisi kudukubita imbere abapolisi imbere wavuye kandi wari wihebye wese wamora iki tubasha kunyitanga imbere we. Kurikizwa n'ikipe ya Kiyovu Sport iri gukina n'ikipe ya APR FC. Ikipe ya APR FC ikaba ifite ibitego 2 ku busa bw'ikipe ya Kiyovu Sport. Tukaba turi kumwe hano n'umufana w'ikipe ya APR FC kwagira ngo abanze atangire yibwira abakunzi ba Iconic Live Show nkuko musanzwe mubimenyereye. Bimeze bite bro? Murakoze cyane, nitwa Gikona Fils aka Muhajiri, abandi umufana uturuka muri Honore Fan Club. Wizeye ko ikipe yawe iri burangize uno mukino yatsinze cyangwa ikipe ya Kiyovu Sport irongera ibagarukane ibatsinde nkuko yari imaze iminsi ibikora? Murabizi neza intare iyo yakomeretse, iyo wayikomerekeje ubundi iyo irakwihigira, intare irakwihigira. Iyo ukomerekeje intare irakwihigira kugira ngo uzongere kuyikomeretsa bwa kabiri, urumva ntabwo bijya bibaho. Buriya niyo mpamvu Kiyovu ndashaka kubaza Kiyovu, urumva niyo yanigeze cyanzanye, ndashaka kubaza Kiyovu ko dufite umuvandimwe twajyaga dusohokana imyaka myinshi ishize ikaza imperekeje ingwa mu bitugu bita Rayon Sport, bayita Rayon Sport yangwaga mu bitugu ikaza imperekeje nkaba uwa mbere ngasohokera Champions League, igasohokera Confederation Cup, urumva irangije irayikubura iyijyana induba. Bavuga se mujyanye umuvandimwe gutya induba kandi yari umuvandimwe mwebwe mumaze imyaka 100 mutaramperekeza byibura, ntabwo yigeze imperekeza ntabwo iramerekeza Kiyovu. Noneho niyo mpamvu nje kubaza Kiyovu kubera iki yafashe umuvandimwe bita Rayon Sport wajya kumperekeza ungwa mu bitugu akamperekeza akangeza neza gutya tukagarukana, twaraganukanaga burya, urumva twaragarukanaga ubwo avanga indege ntiyazimaga ariko twaragarukanaga, urumva. Noneho Kiyovu igize gutya irayikuba ijyanye indu. None ubu naje kugarura Rayon mu mujyi, naje kugarura Rayon Sport mu mujyi. Wakire n'uyu muvandimwe bro, nawe uratangira wibwira abakunzi ba Iconic Live Show nkuko bisanzwe bimenyereye. Witwa nde? Yewe Kiyovu, yewe Kiyovu, amaraso yawe sinzayabazwa, ayimbwa yarigatiye ngo amaraso y'abareyo niyo yawe zayarigatira. Yewe Kiyovu teye agahinda. Amazina nitwa Afande Gikona guturuka Kicukiro. Uko ubizi njyewe navuye mu rugo abayovu nababwiye ejo bina naramubwiye ati nta gikeri cyurira igiti, uko byagenda kose nta ngurube igira amata. Ni ukuvuga ngo igikombe ni icyacu, ibitego ni 2. Ejo bundi baratubwiye ngo dutsinze ngo Rayon Sport, ibyo ntabwo bitora, ubundi ni indaya zawo. Tuvugane n'uno mufana nubwo ndi kukubona wambaye ubururu sinzi hano kandi nzi ko nta kipe yakinnye yambara ubururu. Ndashimira abafana ba APR, ngashimira komite ya APR baciye agasuzuguro igikombe cy'umwaka bazajya Rujugiro. Nanjye Rwanda ndishimye, bari bayovu barya umuceri n'ibishyimbo bavuyemo. None Rwarutabura ntabwo waba uri ikirumira habiri ko tubona wambaye ubururu ukaba waje mu mweru kandi tuzi ko bizira. Mu Rwanda nkunda ikipe y'u Rwanda APR ntabyemera, ariko nishimye yuko babayovu barya capati. Ni ukuvuga ngo rero ibyo nakomeza kukubwira, ni ukuvuga ngo bo baratubwiye ngo Rayon Sport ngo turayitsinze, turagira ati ibyo mubyimenyere n'ubundi mwarabimenyereye. Rayon Sport ni indaya za Kiyovu ntawe utabizi, twebwe rero si uko bimeze. Iyo vinari utabwirwa ntarakubwira. Uramenye utabwirwa narakubwiye. Ayi wewe. Ngo muhoze utabwirwa narakubwiye. Ayi wewe. Narakubwiye wanga kwemera. APR nekonda gasozoko. Kimenye utabwirwa narakubwiye. Ayi wewe. Ngo muhoze utabwirwa narakubwiye. Ayi wewe. Narakubwiye wanga kwemera. APR nekonda gasozoko. Amarira amarira yabo bayovu. Baba no kwanyira yewe ngo amarira amarira yabo bayovu bagayanagorwa no kwanyira oya oya kuyongwa Mariya we kuyongwa Mariya we unga baragute yewe utiteguye yongwe ngaho ngaho yongwe ngo abajenesha mbekimenyesha unga abatweye baturutse Kanombe baturutse Mirebe ngaho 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 mureke tuganire mureke tuganire. Uratangira wibwira abakunzi ba Iconic Live Show nkuko bisanzwe bimenyereye. Turabona bambaye jezi za APR FC kandi umukino uheruka ikipe ya Kiyovu Sport yari yabatsinze. Ntabwo wamwama ufite yuko ikipe ya Kiyovu Sport ishobora kubishyura. Nitwa James Arias Gitego shwanyaguza guturuka ikarongi. Nago Kiyovu yantera ubwoba, ubutaha yaransinze nibyo koko. Kiyovu irasinziriye. Ariko ubutaha ni impanuka yagize. Nge nago nabifata nkuko yansinze, ubutaha ni impanuka yagize igwa ku gitego bibiri ransinda. Ariko yaje yibwira ngo ndi Rayon Sport, nago ndi Rayon Sport papa. Nago ndi Rayon Sport zari n'umupira nyina n'uwa Rayon Sport biratandukanye. Kiyovu ubutumwa nabaha n'ikindi gihe cyose barabizi namaze match 11 nta match batsinzemo. None ngiye kumara match 50 nta match rimwe batsinzemo. Nibabwije nk'ukuri bagende bafata iyo ndaya yabo Rayon Sport, ariko APR yo bayibagirwe. Umuntu uri kunjya tangira ubanze utwibwire. Ibintu mwavuze nta masasu mwavuzemo, dufite amasasu twari twateganyije Kiyovu. Papa, igikona international Monsieur Korbo amukungulo igikona cy'inzarandende ni iki cy'inzarandende. So noneho Rayon Sport n'umugore wacu wifate neza kandi mubikurikirane. Uretse gato sha Rayon Sport n'umugore wacu. Twebwe twari turi ku butumwa bw'amahoro nkuko mubona ko turi abasirikare. Tugeze ku butumwa bw'amahoro twumva ngo Kiyovu yaturongoreye umugore ariyo Rayon Sport. Uretse gato sha. Hanyuma rero ikintu cyatubabaje ni uko Kiyovu yaturongoreye umugore. Twaje guhorera Rayon Sport nk'umugore wacu. Ariko ikigaragara mushobora kuba mutinya ikipe ya Rayon Sport kuko impamvu nta kuntu mwakinye n'ikipe ya Kiyovu Sport ngo mu majwi more numva muri mugaruka ku ikipe ya Rayon Sport ni ukubera iki? Impamvu turi kugaruka ku ikipe ya Rayon Sport, urabona ko ndi umusirikare w'igihugu n'iki iyi ni se mu ginyisho muhimu nkarasa n'abanyamakuru cyangwa nkarasa n'ikibuga cyose igihugu kikampiga. Ariko Rayon Sport n'umugore wacu twarayikoye ni kwa kundi amasezerano n'ibiki byose. Ariko none ikintu gihari Rayon Sport tuje kwihorera. Ariko ufite bwuko bari bubishyure. Umva ngiye kubwira ikintu kimwe. Rayon Sport twarikunze tujya mu butumwa bw'amahoro, hanyuma Rayon Sport Kiyovu iduca inyuma umugore wacu mu amatura abiri. Reka tuvugane n'uno muvandimwe nawe utangira utwibwira witwa nde? Umva buretse ndashaka kubanza ndi kuvugana n'itangazamakuru bayita Iconic Live Show. Ivugiyemo kabyara. Ubwa mbere uyumvise? Ubwa mbere. Ikinyamakuru gishyashya. International. Niyo mpamvu mbanza kubaza ngo ni itangazamakuru ko muri bashyashya. Njye nitwa Gikona International, arambaye nka dogiteri, urabibona njya gukubita umwanzi Kiyovu, urumva? Noneho reka nkwibiresekere, njyewe ngomba kubwira abareyo n'abandi bose bafana amakipe yose yo mu Rwanda, APR FC ntabwo ari agafu k'ivuga rimwe, irakubita ikavuna, sibyo? Kandi noneho ntawushingirira amashu, urumva? Ntawushingirira amashu, urumva? Nta n'uvomesha supanete, ntibishomeka. Kiyovu kugira ngo idutsinde, Kiyovu kugira idutsinde, ndagapfa iki gihe kereka nimba, urumva, nimba bashakira isosi mu njugu, nibwo bashobora kuba batsinda APR FC, urumva? Twebwe batsinze Rayon, baravuga ngo tugiye gukurikiza APR FC, urumva? Urumva umunyamakuru, APR FC ntabwo ari Rayon Sport. Rayon Sport yabakwiye i Nyanza mu giti, bari inka y'umwami. Kiyovu irabazana, ariho bahagamye, irabazana, imaze kubazana ibazana i Kigali, bafitanye amakimbirane. Twebwe na Kiyovu habe n'umuboyi wacu, uretse Kiyovu n'amakimbirane dufitanye. Rayon Sport bayizanye saa 9 za nijoro ibebera, Kiyovu irayizana iri munsi y'igiti i Nyanza, barayizana yamaze kunywa amata ya Haji. Niyo mpamvu bababeje Haji yarahombye kubera Rayon Sport. Twebwe na Kiyovu rero twe turi mu bicu, urumva? Kiyovu yaje ngo mbere yacu, nimba yaje mbere yacu se yageze ku biki? Twayikubise ibyemere, Kiyovu twayikubise, baje kumbonera, yageze ku ki? Kiyovu twayikubise yemera icyaha. 95 turazamuka, dufite ibikombe nawe urabizi, urumva? Kiyovu iragenda ikikara. Ubwoba waba ufite bw'uko ikipe ya Kiyovu Sport yabi? Nta bwoba dufite, abafana ba APR tumeze neza, na Rayon Sport tuzayikubita. Umva, njye Gikona International ninjye watangiriyeho. Nimba mfite ubwoba, mama burenyine ntabwo mfite bwa Kiyovu Sport, ndayipfumbatiza imiri n'ejo izabindira. Twabona umufana w'ikipe ya Kiyovu Sport. Ikigaragara abafana b'ikipe ya Kiyovu Sport twari twababuze kuva kare. Bimeze bite bro? Kuko ntarirarenga. Kankubwize ukuri. Na Argentina ifite Messi yabanje igitego barayishyura. Bayishyuye ibitego 2. Natwe ngiye tugiye kuza tuyigaranzira. Tugiye gukina na Real Madrid. Tugiye kuyigukubitira. Tugiye kuyereka ko nta mwana usya ahubwo avoma. Icyizere uri kugikura kubona ikipe ya APR FC yabiri kubarusha mu kibuga. Abantu bakina ibinono Kamubwiye nakubeshye, sibyo? Nakubeshye. Icyizere kirahari kandi cyane. Icyizere tugiye kuwukubitira pe. Ndanabikubwira nyuma ya match. Mureke duhane ijambo. Baganire n'abafana b'ikipe ya APR FC benshi cyane. Abafana b'ikipe ya Kiyovu Sport ikigaragara bari bihishe. None tugize amahirwe turamubona. Reka tubwire ahantu yababona biri gupfira ku ikipe yiwe. No kuvuga ngo ikintu ahantu Kiyovu Sport birimo birapfira ni kuri Mediani. No kuvuga ngo Mediani yacu nazanamo akantu gato agakosora, agahita azana Saxamo nawe akamwatakishanya na Bienveni, turabona igitego, tunagomba dukore comeback. Bo APR irategura, ariko kuba yateguye itegura mu basifuzi igategura no ku iki gitugu kiri burangire ahangaha. APR yaje iteguye. Kiyovu jandura gatoye, wamawe jandura gatoye, wamara nabi, umerewe nabi n'ikipe ya APR we. Tubwire. Ugenda Kiyovu ruvango iyo muri nyiri umuringa je utega amaboko. Umwanya wa mbere wa APR FC. Abantu bose barwana iyo nyiri umuringa je ubu. Twe dushaka umwanya wa mbere. Abafana b'ikipe ya Kiyovu Sport bari kuvuga ko bari bubishyure umunsi umwanya igihe babishyurira cyose mwacaye kandi mbona muri iyo urubanza rukunaniye ururaga buzukuru. Umva boss, umva nta jambo nje. Ikipe twe turakina n'ikipe irwanira imyanya. Twe ni ikipe ishaka ibikombe bya shampiyona. Kushije ibikombe 20. Kiyovu yatwaye ejo bundi cy'umurenge simbizi. Ubwo se wanga agwe se ni icy'umudugudu nayo nibeshye. Ubwo se waza umbwire twebwe ntabwo irakipe ikipe izamara imyaka 90 nta gikombe. None icyizere mwamufite murabizi ikipe ya APR FC yari imaranye ikibazo cy'uko nta mutoza yari ifite, none mukaba muri umutsinda ubu ngubu mwaba mushimishijwe n'umutoza ubu ngubu mwamufite cyangwa? Twebwe umutoza wacu ari gukora ibintu byiza. Twadukubitiye Kiyovu umwaka ushize yari yaducitse, ubu ngubu turayikubise. Beri musa hejuru cyane, teteza teteza. Banagura amarira y'abareyo barize hano. Abareyo barize bazanye ibinono hano. Biriya binono bazanye hano nibyo byabateye umwaku.